Muraho neza, ikaze kuri YouTube channel yacu yitwa Amategeko y'Umuhanda Traffic Rules. Niba ari ubwa mbere, kanda subscribe, ukore share, unandike muri comment isomo wumva udasobanukiwe neza ku buryo twari kwigisha. Nk'uko bisanzwe rero, uyu munsi twabazaniye ikizamini cyakozwe ku itariki 31 cyakorewe mu karere ka Nyarugenge. Nk'uko bisanzwe rero, tudatinze, fata agakaramu kawe n'urupapuro tugendane dukosore iki kizamini, uze kureba ngo iyaba ari wowe bagihaye wari kugira amanota angana iki. Kubona iyi application rero yacu yitwa Traffic Rules, ujya muri Play Store ukandikamo ijambo Traffic Rules, ukayistara muri telefone yawe, ubundi ikajya igufasha kwiga. Tudatinze rero, ikibazo cya mbere kirabaza ngo amatara maremare y'ikinyabiziga agomba kutamurika mu bihe bikurikira. Kutamurika mu bihe bikurikira: A. Iyo umuhanda umurikiwe, umuyobozi abasha kubona neza muri metero 200. B. Iyo ikinyabiziga kigiye kubisikana n'ikindi. C. Iyo ari mu nsisiro. D. Ibi bisubizo byose nibyo. Nk'uko bisanzwe rero, ubwo urandika nimero, noneho ujye uhitamo arufabe ubona ariyo. Ubwo ku gapapuro kawe andika arufabe ubona ariyo. Hano rero igisubizo ni B. Igisubizo ni B. Iyo ikinyabiziga kigiye kubisikana n'ikindi. Igisubizo ni B. Dukomeje n'ikibazo cya kabiri. Ikibazo cya kabiri kiravuga ngo uburyo bukoreshwa kugira ngo ikinyabiziga kigende gahoro igihe feri idakora neza bwitwa: A. Feri y'urugendo. B. Feri yo guhagarara. C. Feri y'ubutabazi. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kuri ka gapapuro kawe ubwo urandikaho arufabe ubona ariyo. Hano rero igisubizo ni C. Igisubizo ni C. Feri y'ubutabazi. Ubundi feri zirimo amoko atatu: hari feri y'urugendo, feri y'ubutabazi na feri yo guhagarara umwanya munini. Izo nizo feri zikoreshwa. Feri y'urugendo rero ni iyi. Feri y'urugendo ni iriya feri isanzwe bagenda bafataho bakoresheje ikirenge. Feri yo guhagarara umwanya munini ni feri, niyo twita feriyamu. Ni ya feri ushyiramo kugira ngo ikinyabiziga kigume aho kiri igihe umuyobozi atakirimo. Ni ukuvuga ngo iyo uvuye mu kinyabiziga cyawe ugisize ugiye, uba ugomba gushyiramo iyo feri yo guhagarara umwanya munini kugira ngo kitaza gutemba. Feri y'ubutabazi ni iyihe rero? Feri y'ubutabazi niyo twita feri ya moteri. Feri ya moteri. Twese twumva izi kamyo bita hoho.
ziriya kamyo bita hoho twese ndumva umuntu uwo ari we wese ashobora kuba ayumva cyangwa se wenda akaba yarayibonye. Ni ukuvuga ngo muzumve iyo ipakiye igeze ahantu hamanuka, igeze ahantu hamanuka wumva imeze nk'iri gupfuna. Iyo wumvishe imeze nk'iri gupfuna rero icyo gihe aba akoresheje iyo twita feri y'ubutabazi. Feri y'ubutabazi. Hano rero bari batubwiye ngo uburyo bukoreshwa kugira ngo ikinyabiziga kigende gahoro igihe feri idakora neza bwitwa ngo iki? Bwitwa feri y'ubutabazi. Ni ukuvuga ngo iyo feri y'urugendo itari gukora neza, icyo gihe wiyambaza feri y'ubutabazi. Hano rero igisubizo ni C. Ikibazo cya gatatu kiratubwira ngo icyapa cyerekana umuvuduko ntarengwa ikinyabiziga kitagomba kurenza gishyirwa ku binyabiziga bifite uburemere ntarengwa bukurikira: A. Burenga toni imwe. B. Burenga toni ebyiri. C. Burenga toni 24. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kuri ka gapapuro kawe rero andikaho igisubizo ubona ari cyo. Mbibutse ko ahangaha iki cyapa cyerekana umuvuduko ntarengwa ikinyabiziga kitagomba kurenza, muzarebe ku modoka zitwara imizigo cyangwa se amatagisi cyangwa se izi kwasiteri, muzabona hari akapa bomekaho kanditseho ngo kilometero wenda 60 mu isaha. Ni ukuvuga ngo icyo kinyabiziga iyo bometseho ako kapa kiba kitagomba kurenza uwo muvuduko. Rero bishyirwa, icyo cyapa cyerekana umuvuduko ikinyabiziga kitagomba kurenza gishyirwa ku bihe binyabiziga. Hano rero igisubizo ni D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kuko icyo cyapa gishyirwa ku binyabiziga birengeje toni 5. Bishyirwa ku binyabiziga bifite uburemere burenga toni 5. Hano rero nta gisubizo cy'ukuri kirimo, igisubizo ni D. Dukomeje n'ikibazo cya kane. Ikibazo cya kane kiratubwira ngo ahatari mu nsisiro umuvuduko ntarengwa wa velomoteri mu isaha ni: A. Kilometero 50. B. Kilometero 40. C. Kilometero 30. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano rero iyo bavuze ngo mu nsisiro cyangwa se ahatari mu nsisiro biba bivuze iki? Mu nsisiro ni ahantu hatuwe, naho ahatari mu nsisiro ni ahantu hadatuwe. Hano rero batubwiye ngo ahatari mu nsisiro. Hari indi terime bakunda gukoresha bavuga ngo iyo nta mategeko awugabanya. Iyo bavuze ngo iyo nta mategeko awugabanya baba bavuze ngo ahatari mu nsisiro. Dukurikije rero ikibazo batubajije, ahatari mu nsisiro umuvuduko ntarengwa wa velomoteri mu isaha ni kilometero 50. Igisubizo ni A. Ikibazo cya gatanu. Ikibazo cya gatanu ngo itara ndanganyuma rigomba gushyirwa aha hakurikira: A. Ku nguni y'iburyo y'ikinyabiziga. B. Ku gice cy'inyuma cy'ikinyabiziga. C. Ahegereye inguni y'ibumoso. D. Ibi bisubizo byose ni ukuri. Iyo rero batubwiye ngo amatara ndanganyuma, amatara ndanganyuma ni amatara agaragaza ubugari bw'ikinyabiziga birebewe inyuma, naho amatara ndangambere ni amatara
agaragaza ubugari bw'ikinyabiziga birebewe imbere. Ni ukuvuga ngo ayo matara rero iyo ikinyabiziga kiyacanye, undi muyobozi ugikurikiye cyangwa se uwo bagiye kubisikana abona ko aho ngaho hari ikinyabiziga, akamenya ngo ese ninjya kukinyuraho iki kinyabiziga ndasiga umwanya ungana ute kugira ngo tutaza kugongana. Ayo niyo bita amatara ndangambere na ndanganyuma. Hano rero ayo baratubajije ngo itara ndanganyuma rigomba gushyirwa aha hakurikira. Hano rero igisubizo ni C, ahegereye inguni y'ibumoso. Ahegereye inguni y'ibumoso. Ni ukuvuga ngo baratubwira ngo itara ndanga iyo ari rimwe ku kinyabiziga rishyirwa ahegereye inguni y'ibumoso y'ikinyabiziga, kuko iyo tujya kunyuranaho tunyuranaho dukoresheje uruhande rw'ibumoso, aba ari ukugira ngo ugire gute nibaza kumunyuraho babone umwanya bari busige. Hano rero igisubizo ni C, ahegereye inguni y'ibumoso. Ikibazo cya gatandatu kiratubwira ngo iyo nta mategeko awugabanya, by'umwihariko umuvuduko ntarengwa w'amapikipiki mu isaha ni A, kilometero 25, B, kilometero 70, C, kilometero 40, D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kuri ka gapapuro kawe rero ngaho andika arufabe wahisemo. Uretse ko hano iyo batubwiye ngo iyo nta mategeko awugabanya, baba batubwiye ngo ahatari mu nsisiro. Baba batubwiye ngo ahatari mu nsisiro. Hano rero ahatari mu nsisiro, umuvuduko ntarengwa w'amapikipiki mu isaha ni kilometero 80 mu isaha. Hano rero igisubizo ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kuko umuvuduko ntarengwa w'amapikipiki ahatari mu nsisiro ni kilometero 80 mu isaha. Ikibazo cya karindwi. Ikibazo cya karindwi kiratubwira ngo birabujijwe guhagarara akanya kanini aha hakurikira. A, mu duhanda tw'amagare. B, mu duhanda twagenewe velomoteri. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ngo birabujijwe guhagarara akanya kanini aha hakurikira. A, mu duhanda tw'amagare. B, mu duhanda twagenewe velomoteri. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ngaho andika igisubizo. Hano igisubizo ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Birabujijwe guhagarara akanya kanini mu duhanda tw'amagare no mu duhanda twagenewe velomoteri. Birabujijwe kuhagarara akanya kanini. Iki kibazo rero uko bakibajije, igisubizo A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ubwo igisubizo ni C. Ikibazo cya munane. Ikibazo cya munane kiratubwira ngo ubugari bwa remoroki ikuruwe n'igare cyangwa velomoteri ntiburenza ibipimo bikurikira. A, santimetero 25. B, santimetero 125. C, santimetero 45. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano rero igisubizo ni D,
ni D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kuko ubugari bwa remoroki ikuruwe n'igare cyangwa velomoteri ntiburenza santimetero 75. Ntiburenza santimetero 75. Hano rero igisubizo ni D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo kuko igisubizo nyakuri ni santimetero 75. Ikibazo cya cyenda. Ikibazo cya cyenda kiratubwira ngo iyo nta mategeko awugabanya, by'umwihariko umuvuduko ntarengwa ku modoka zidafite ibizibuza kwiceka, kubera ko ariko zakozwe, ni A. kilometero 70 mu isaha, B. kilometero 40 mu isaha, C. kilometero 25 mu isaha, D. kilometero 20 mu isaha. Iki kibazo rero uburyo baba barakibajije, hari abantu benshi gihita kijijisha, abantu bamenyereye ko bazi ko kuri D bandika ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo, ugasanga wenda babajije iki kibazo kimeze gutya, akavuga ngo ikibazo ngo bakibajije nabi. Oya, ntabwo ari uko ibi bibazo byose bakubaza bashyiraho ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo, ahubwo iyo ubonye ikibazo kimeze gutya, byanga bikunda uba ugomba kumva uko byagenda kose igisubizo kirimo kiricyo. Uba ugomba kumva ko igisubizo byanga bikunda kirimo. Wenda ushobora kuba utakizi, ariko ntiwavuga ngo bakibajije nabi. Oya, kiba kibajije neza, ahubwo ubwo byanga bikunda haba harimo igisubizo kiricyo. Hano rero ukurikije ikibazo batubajije, hano igisubizo ni C. Igisubizo ni C. Ni kilometero 25 mu isaha. Ni ukuvuga ngo ubundi imodoka zidafite ibizibuza kwiceka kubera ko ariko zakozwe, n'ibinyabiziga by'ubuhinzi hamwe n'izi mashini zikora imihanda bigendera ku muvuduko wa kilometero 25 mu isaha. Hano rero igisubizo ni C. Ikibazo cya 10. Ikibazo cya 10 ngo ahari hejuru cyane y'ubuso bumurika h'amatara ndangambere na ndanganyuma ntihashobora kuba aharenze ibipimo bikurikira hejuru y'ubutaka iyo ikinyabiziga kidapakiye. Dusubiremo twumve ikibazo neza. Ahari hejuru cyane y'ubuso bumurika h'amatara ndangambere na ndanganyuma ntihashobora kuba aharenze ibipimo bikurikira hejuru y'ubutaka iyo ikinyabiziga kidapakiye. A. metero 1 na santimetero 50. B. metero 1 na santimetero 75. C. metero 1 na santimetero 80. D. nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbibutse ko aya matara ndangambere na ndanganyuma ni ya matara agaragaza ubugari bw'ikinyabiziga birebewe imbere cyangwa inyuma. Ni ukuvuga ngo rero ashyirwa ku buhagarike bungana gute. Hano rero nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo ni D. Igisubizo ni D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kuko ashyirwa ku buhagarike bungana na metero 1 na santimetero 90. Metero 1 na santimetero 90. Igisubizo ni D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ikibazo cya 11.
Ikibazo cya 11, ubugari bw'imizigo yikorewe n'ipikipiki ifite akanyabiziga kometse ku ruhande, kimwe n'ubwa remoroki ikuruwe na bene icyo kinyabiziga, ntibushobora kurenza ibipimo bikurikira ku bugari bw'icyo kinyabiziga: a metero imwe na santimetero 25, b santimetero 30, c santimetero 75, d nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kuri ka gapapuro kawe rero andika igisubizo. Bibutse ko iyo ushaka iyi application yacu ya Traffic Rules kuyesitara muri telefone, ujya muri Play Store ukandikamo ijambo Traffic Rules, ukayidawunirodinga, noneho ukayesitara muri telefone yawe, ikajya igufasha kwiga. Muri iyi application iyo umaze kuyesitara habamo serivisi nyinshi cyane, nka serivisi z'irembo. Serivisi z'irembo zibamo rwose, irembo rirakora neza cyane. Iki kibazo cya 11 rero igisubizo cyacyo ni B, ni santimetero 30, santimetero 30. Ikibazo cya 12, ikibazo cya 12 kiratubwira ngo iyo akanyabiziga gasunikwa cyangwa ibyo gatwaye bidatuma umuyobozi abona neza imbere ye, uwo muyobozi agomba gukora ibi bikurikira: a gushaka umuherekeza, b gukurura ikinyabiziga cye, c a na b ni ibisubizo by'ukuri, d nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kuri ka gapapuro kawe rero andika igisubizo. Iyo bavuze rero ngo akanyabiziga gasunikwa, murabona nka tuno tunyabiziga bashyiramo amakese ahantu ku madepo, turiya nitwo bita utunyabiziga dusunikwa. Nitwo bita utunyabiziga dusunikwa. Hano rero igisubizo ni B, gukurura ikinyabiziga cye. Ni ukuvuga ngo iyo akanyabiziga gasunikwa, ibyo gatwaye bidatuma umuyobozi abona neza imbere ye, icyo gihe agomba kugakurura, igisubizo ni B. Ikibazo cya 13, nijoro igihe ijuru rikeye, itara ribonesha icyapa kiranga nimero y'ikinyabiziga rigomba gutuma izo nimero zisomerwa nibura mu ntera ikurikira: nijoro igihe ijuru rikeye, itara ribonesha icyapa kiranga nimero y'ikinyabiziga rigomba gutuma izo nimero zisomerwa nibura mu ntera ikurikira: a metero 150, b metero 50, c metero 20, d metero 10. Hano igisubizo ni C, metero 20. Ni ukuvuga ngo
iri tara ribonesha icyapa kiranga nimero y'ikinyabiziga rigomba kuba rikigaragaza neza ku buryo umuntu uri mu ntera ya metero 20 aba abasha gusoma nimero z'icyo kinyabiziga. Aba agomba kubasha kubona plaque y'icyo kinyabiziga, imibare n'inyuguti bikigize. Hano igisubizo ni C. Ikibazo cya 14. Ikibazo cya 14 cyerekeye ibyapa. Hano rero abantu benshi bazi ngo ibyapa bagomba kukikubaza ari uko bagishushanyije gusa. Oya, ntago bakikubaza ari uko bagishushanyije gusa, ahubwo bashobora no kukikubaza mu buryo bw'amagambo kugira ngo bigaragare ko ukizi neza. Ikibazo cya 14 rero kiratubwira ngo icyapa cyerekana ahantu hagenewe guhagararwamo n'imodoka nini zagenewe gutwara abantu, kirangwa n'ubuso bw'amabara akurikira: A, ubururu; B, umweru; C, umutuku; D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano rero igisubizo ni D. Igisubizo ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kuko icyo cyapa gifite ubuso bw'umuhondo. Muzakireba ni icyapa gifite ubuso bw'umuhondo, harimo inyuguti ya hashi. Harimo inyuguti ya hashi. Icyo cyapa rero nicyo kivuga ngo ahagenewe guhagararwa n'imodoka nini zagenewe gutwara abantu. Nuvuga ngo rero iki cyapa hari abashobora kuba bagenda basubiza ngo ni kuri A, ngo ni kuri A, ngo ni ubururu. Bakaba bagendeye kuri cya cyapa kiri mu byapa ndanga cyangwa se ibyapa biyobora cyanditsemo inyuguti ya P kuko gifite ubuso bw'ubururu, hakaba harimo ikirango cy'inyuguti ya P y'umweru. Hariya kiriya cyapa kiravuga ngo ni parikingi. Iyo bavuze ngo parikingi, aba ari parikingi, aba ari aho imodoka zose izo arizo zose, ubwoko ubwo ari bwo bwose bushobora guhagarara. Hano rero batubwiye ibinyabiziga byagenewe gutwara abantu. Bivuze ngo ni iki cyapa niba ari icy'ibinyabiziga iyi parikingi ari y'ibinyabiziga byagenewe gutwara abantu, ikinyabiziga gitwaye imizigo nticyemerewe kuhahagarara. Murumva ko biratandukanye. Aha ni imodoka nini zagenewe gutwara abantu. Ubuso bw'icyo cyapa rero ni umuhondo. Hano rero ikibazo cya 14 igisubizo cyacyo ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kuko ubuso bw'icyo cyapa ni umuhondo. Dukomeze n'ikibazo cya 15. Ikibazo cya 15 kiratubwira ngo amatara ndangaburumbarare agomba kubonwa nijoro igihe ijuru rikeye n'umuyobozi w'ikinyabiziga kiri mu ntera ya A, metero 50 nibura; B, metero 10; C, metero 150; D, metero 200 nibura. Amatara ndangaburumbarare ku kinyabiziga rero ni ayahe? Amatara ndangaburumbarare ni ariya matara aba hejuru ya kabine. Ni amatara aba hari hejuru, ariko inyuma harya mbese inyuma atari imbere mu kinyabiziga. Ntabwo ari imbere mu kinyabiziga, ahubwo ni hejuru ya kabine, hariya kuri hejuru ya paraburize, hejuru ya kiriya kirahuri gihagarika umuyaga, hariya umuyobozi aba arebera. Turiya dutara rero uzabona turi kuhaka nitwo twita amatara ndangaburumbarare. Amatara ndangaburumbarare rero ashyirwa ku bihe binyabiziga? Amatara ndangaburumbarare ashyirwa ku binyabiziga
bifite ubugari burenze metero ebyiri na santimetero 10. Ni ukuvuga ngo ubugari bw'ikinyabiziga ni ukuva iburyo ujya ibumoso. Ni ukuva iburyo ujya ibumoso. Ni ukuvuga ngo rero aya matara ndangaburumbarare ntabwo ashyirwa ku binyabiziga byose. Ibinyabiziga byose ntabwo bitegetswe kuyagira, ahubwo ibinyabiziga birengeje ubugari bwa metero ebyiri na santimetero 10 nibyo byonyine bigira aya matara. Hano rero igisubizo ni D. Aya matara ndangaburumbarare agaragarira mu ntera ya metero 200 nibura. Igisubizo ni D. Ikibazo cya 16. Ibinyabiziga bikurikira bigomba kugira ibikoresho by'ihoni byumvikanira mu ntera ya metero 20. A. Amapikipiki. B. Velomoteri. C. Ibinyabiziga bigendeshwa na moteri bidapakiye. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kuri ka gapapuro kawe andika igisubizo nacyo. Bibutse ko muri komenti aho ikibazo waba utabashije kucyumva neza, ushobora kutwandikira muri komenti ukavuga uti ikibazo nimero iyi n'iyi ntabwo nacyumvishe neza, tukabasha kongera kugusobanurira neza cyane. Ushobora no kwandika muri komenti ukatubwira uti wenda muzankorere inyigisho wenda ku isomo iri n'iri. Turabikora rwose tukarishyiraho ukabasha kubisobanukirwa neza. Hano rero igisubizo ni B. Igisubizo ni B, ni velomoteri. Ni ukuvuga ngo ihoni rya velomoteri ryumvikanira mu ntera ya metero 20. Ihoni rya velomoteri ryumvikanira mu ntera ya metero 20. Igisubizo ni B. Ikibazo cya 17 nacyo cyerekeye ibyapa. Kiratubwira ngo iki rero? Kiratubwira ngo icyapa kivuga ko hatanyurwa mu byerekezo byombi kirangwa n'ubuso bw'ibara rikurikira: A. Umukara. B. Umweru. C. Ubururu. D. Umutuku. Icyapa kivuga ko hatanyurwa mu byerekezo byombi kirangwa n'ubuso bw'amabara akurikira: A. Umukara. B. Umweru. C. Ubururu. D. Umutuku. Ukurikije rero ikibazo ukuntu bakibajije, byanga bikunda igisubizo kigomba kuba kirimo. Kubera ko batigeze batubwira ko wenda hano nta rufabe igaragaza ko bavuze ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Bivuze ko byanga bikunda hano igisubizo kigomba kuba kirimo. Tudatinze rero hano igisubizo ni B. Ubuso bw'iki cyapa ni umweru. Igisubizo ni B. Ikibazo cya 18 nacyo cyerekeye ibyapa. Murabona ko ibyapa uburyo babibajijemo ntago bigeze bashushanya, ahubwo babibajije mu buryo bw'amagambo. Ikibazo cya 18 rero kiratubwira ngo iki? Kiratubwira ngo icyapa kibuza kunyura ku bindi binyabiziga byose uretse ibinyamitende 2 n'amapikipiki adafite akanyabiziga ku ruhande, gifite ibimenyetso by'amabara akurikira: A. Umweru n'umukara. B. Umutuku n'umukara. C. Ubururu. D. A na B ni ibisubizo by'ukuri.
hano rero igisubizo ni B, ni umutuku n'umukara. Ni ukuvuga ngo ibirango by'iki cyapa ni umutuku n'umukara. Igisubizo ni B. Ikibazo cya 19 kiratubwira ngo iyo tumuritswe n'amatara y'urugendo y'ikinyabiziga, utugarurarumuri tugomba nijoro igihe ijuru rikeye kubonwa n'umuyobozi w'ikinyabiziga kiri mu ntera ikurikira: A, metero 100, B, metero 150, C, metero 200, D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kuri ka gapapuro rero andika arufabe ubona ariyo. Hano rero igisubizo ni B, ni metero 150. Ni ukuvuga ngo utugarurarumuri two ku kinyabiziga dushyirwa ku kinyabiziga gute? Imbere tugomba kuba dusa n'umweru, inyuma tukaba dusa n'umutuku, mu mbavu z'ikinyabiziga tukaba dusa n'umuhondo. Iyo rero tumuritswe n'amatara y'urugendo tugaragarira mu ntera ya metero 150. Akagarurarumuri ni iki rero? Akagarurarumuri ni akantu karabagirana gasubiza imirasire y'urumuri ku kintu kiyohereje. Utwo tugarurarumuri rero tugaragarira mu ntera ya metero 150. Igisubizo ni B. Ikibazo cya 20 ari nacyo cya nyuma kirabaza ngo imizigo yikorewe n'amagare na velomoteri, amapikipiki, ibinyamitende by'ibiziga 3 cyangwa 4 bifite cyangwa bidafite moteri, inyuma ntishobora kurenza ibipimo bikurikira: A, santimetero 20, B, santimetero 30, C, santimetero 50, D, santimetero 60. Kuri iki kibazo rero ngaho musubize, ubwo tuze kureba ngo muri egizame wari kugira amanota angahe. Tudatinze rero hano igisubizo ni C, ni santimetero 50. Ni ukuvuga ngo imizigo yikorewe n'ibi binyabiziga tumaze kubona ntibigomba kurenza ku mpera y'inyuma cyangwa y'inyuma ibirenzeho santimetero 50. Wenda urugero ufashe nk'igare ugashyiraho wenda ibisheke, ugashyiraho ibisheke, birumvikana ko ibisheke ntiwabishyiraho bitambitse kuko byakuzura mu muhanda, ahubwo ubishyiraho bigize gute? Ushyiraho mu burebure bw'igare, ubishyiraho bikajya imbere n'inyuma ku igare. Ntibiba bigomba kurenza rero, iyo mizigo ntibigomba kurenga imbere ku ipine y'imbere ngo birengeho ibirenze santimetero 50. Ntibiba bigomba no kurenga ku ipine y'inyuma ngo birengeho ibirenze santimetero 50. Nicyo baba bashaka kutubwira. Ubwo rero urareba kuri ka gapapuro kawe, urebe uti iki nagikoze cyangwa se iki nakishe. Ese iyi egizame yaba ari njyewe wicaye mu kizamini akaba ariyo baterura bakampa, ari njyewe mba nagize angahe? Urebe wipime uvuga uti uko byagenda kose uyu mwaka uzarangira mfite uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga. Bibutse ko iyi ni traffic rules, amategeko y'umuhanda.
traffic rules, amategeko y'umuhanda. Ushaka rero gutunga iyi application muri telefone yawe, ujya muri Play Store ukandikamo ijambo traffic rules, uhita uyibona rwose, uhita uyibona ako kanya. Murakoze rero, mukomeze kugubwa neza, naho butaha.